umwana ngo wafungishije ibyo bintu wigeze ubibona nawe je nabo ngende ya photoshoot ya satani kuko bafunde ba photoshoot y'abamarayika buri gitondo rero akenshi urabizi ibibindeba ibitandeba ntago mbireba ngira positive vibes urumva ntago waba busy uri gutegura bino ngo uje no kora photoshoot ya diamond akubeshye rero abyafite abenshi bahoze bavuga bati none birashoboka ko wenda ari kukwiyenzaho kugira ngo wenda na gahunda urimo zitagenda neza nahoze mbibona mbona byinshi ariko none nkabona binateye ikibazo je uko mbyumva nza nize ikintu mu buzima kereka ari nani yituka ariko umuntu ntutse ubwo nyine ararwaye nta icyo afite ariko giye kugeza aka kanya ikintu ije ubuzima sindagira amahirwe yo kwituka ntabwo ndagira amahirwe yo kwicira ibyanjye nje ni mbyishe asawa kandi birirambira neza ngo nta kibasha kurogoya umugambi w'Imana niba gihari ubwo kibirogoye icyo cyo nuko ndikubona bigenda neza kurushirizaho igihe ntarabyuka ngo nituke mbese umuntu ntutse nsara kura hiki kireka basi uhuka ukamuriraho ba indirimba ariko indirimba ibihumbi ziracya flowing mu mutima wanje kandi I'm connected with the kingdom of God so ibyo ngibyo buzima bwanjye nibwo nzaba ariko ntabwo uyu munsi dufite societe dufite isi dufite imibereho itandukanye rero urumva ntabwo wajya kuba mu buzima bw'abandi I always mind my business and my business goes well hanyuma rero abandi barushye cyangwa baremerewe basanga umwami Yesu abaruhure amen hanyuma se buri uriya mukobwa ukiri muto wavuze ko yari umukozi wawe nta kibazo njya urabizi ko tutajya duca ku ruhande sibyo ari ne wihangana ibi mbivuge ari mbabare yambivuge byuri ya mukobwa yamuvuzeho nibyo ukurikije uburyo ari kwisobanura nibyo nibyo ukurikije uko ari kwisobanura urumva atari byo uvugisha ukuri njyewe mu magambo numvishe yego ari ne gahunga ari yivugiye avuze ko atamuzi ati no ari kuvuga ngo nta wazi ahubwo mbazi ibiryo ndi guteka aho ngo ahitazamo nakantu kameze hanyuma guhura nawe arambwira ati ge hari ibintu sinzira musende utwika ntavuga byanatuma ntwika no kurusha ariko icyo bintu nubwo wamfatiraho icyuma ntabyo nakubwira ati ni ibanga rikomeye cyane inamazira ndamutenya ashize hanze yego ubwo rero njyana nabonye muri uriya mwana usibye n'ibyo nanjye nabonye mbona binteye urujijo mbona ko uriya mwana koko ubwoba afite bufite ishingiro hari amajwi yagiye hanze ku kiganiro simbwizo ziyashyize hanze y'umukozi bita yitiriye ko umukozi wakoranye n'uriya mukobwa noneho biza kurangira amajwi ubona data kandi bazi ko ari umukozi umwe gusa ijwi rya mama wa Gahongayire ijwi rya kare n'ibyo mama wa Gahongayire wigize umukozi atanga ubuhamya avuga yuko cyabaye none se nibwo hari abakozi bashize bakiyitirira ko bakavuga ko ngo bakoranye kwa Gahongayire wakasakana ngo nta muzi na nyina yari umukozi akivugira yuko ngo bakoranye nubwo twe twamenye ko ari we ariko we kaba yaraje yiyise gukozi nawe akemeza ko yahabaye ubwo se warabihakana gute ko atababaye atanamuzi gute se wabona muri make wari wiyise umukozi yemereraga ko yahabaye reka twizere ko mumeze neza cyane mwebwe mudukurikiye kuri his impact ndetse na JP Rwanda abasa mumeze mute twizere ko bameze neza aho baherereye hose yaba ari mu gihugu mu Rwanda se no hanze y'u Rwanda ya turabakengurukiye niko bajya bavuga yego turabakengurukiye abashinga ntahe wese umushinga ntahari yumve ko tutumvega mani gato turabavandimwe abantu bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda yatuba tugomba kubana neza turabavandimwe ubwo yenda haratabishaka ariko yego uriya rero igihugu cy'u Rwanda n'icyo Burundi ntago byakwimuka ngo bijyande hano bizaguma biri ahantu hamwe rero niba wakubwira ko 90 ibyo uvuga umurundi arabyumva natwe 90 ibyo umurundi avuga turabyumva ari n'amagambo amwe namwe usanga aramwe burya rero igihugu utajya kwimukamo ngo ujye kwiga indimi nyine naho uriga ikirundi neza ariko ntabwo wabwirirwa
ntago waburara niyo wagenda ukavuga mu kinyarwanda cyuzuye ndashaka ibyo kurya ndakeka bamenye ibyo uri gushaka kurya bari abavandimwe tu aka kanya rero imvura yaguye reka tubanze dushimira Imana ejo twakoze ikiganiro tuvuga ngo harashyushye cyane ariko guhera kuwa gatanu nimugoroba imvura yaguye nk'amasaha abiri kuwa gatandatu iragwa ntabwo yaguye cyane ariko yaraguye yego ku cyumweru rero noneho yaguye cyane yaguye pe nk'amasaha nabwo nk'abiri nziza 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 urabona birarenga kuko aherekare igwa reba uburyo imvura ari ikintu cyiza reba hano hano uburyo imvura ari ikintu cyiza ubu no bwatsi ubundi bwari bwarangiritse ariko urabona ko ugiye kumera neza no kuvanga ibidukikije byatoshye byatoshye ngira ngo abantu bahinga ego ni gihe cyo guhinga ntibabyukiye mu mirima bari barabihinze abenshi bari barabihinze bategereje ko imvura igwa bari bararimye ubu no gutera bati kuko imvura igwa yakirimo na kare turimo kwa oya kwacu mikwage narenze ko bikiri mukwage ubundi imvura iguye nko mu kwa cyenda ku matariki atanu byari byiza ariko ntarebe n'ubundi imvura ubwo rero abahinzi aho bari bose twizere yuko ubu ngubu banezerewe ibintu bimeze neza so twagiye rero wabonye ko Aline Gahunga yaratanze uruhande rwe sibyo Aline Gahunga yaradaciye ku ruhande yatanze uruhande rwe yemeza yuko abantu mwese murimo kujya kuri byo muri ya mukobwa avuze cyangwa abantu mwese murimo gukwirakwiza irankuru ngo muri photoshoot ya satani ni inkuru yaje ejo bundi y'umukobwa umushinja kumugirira nabi kumufungisha umuryango ukaza kumwishyura ibihumbi ijana wakabyanga sibyo akavuga ngo ntayo nshaka ariko ukabanza bagufunga wumvire uburyo gereza imeze hari na Gahunga yariye tugiye kwifashisha ijwi ry'umuryango mugenzi wacu kuri BNB yitwa Valens Vava rwose ari gusobanura kuri iki kibazo adaciye ku ruhande ngo duhaye n'amahirwe ndaza kubikubazaho hari abo twabonye batari kuvuga neza ngo umwana ngo wafungishije ibyo bintu wigeze ubibona nawe njye ntabwo ngende ya photoshoot ya satani kuko bapfa ndeba photoshoot y'abamarayika buri gitondo rero akenshi urabizi ibindeba ibitandeba ntabwo mbireba ngira positive vibes urumva ntabwo waba busy uri gutegura bino ngo ujye no kureba photoshoot ya diamond ntakubeshye rero ntabyo afite abenshi bahoze bavuga bati nono birashoboka ko wenda ari kukwiyenzaho kugira ngo wenda na gahunda urimo zitagenda neza nahoze mbibona mbona byinshi ariko nanone nkabona binateye ikibazo ngewe uko mbyumva nize ikintu mu buzima kereka Aline niyituka ariko umuntu ntutse ubwo nyine ararwaye ntayo icyo afite ariko ngiye kugeza aka kanya ikinteje ubuzima sindagira amahirwe yo kwituka ntabwo ndagira amahirwe yo kwicira ibyanjye nibyo ni byinshi asaba kandi bibiri irambwira neza ngo ntakibasha kurogoya umugambi w'imana niba gihari ubwo kibirogoye icyo nzi cyo ni uko ndikubona bigenda neza kurushirizaho igihe ntarabyuka ngo nituke mbese umuntu ntutse umusore akurahiye iki kereka basi ntuka ukankuriraho indirimbo ariko indirimbo ibihumbi ziracyashowinga mu mutima wanjye kandi I'm connected with the kingdom of God so ibyo ngibyo ubuzima bwanjye nibwo nzaba ariko ntabwo uyu munsi dufite sosiyete dufite isi dufite imibereho itandukanye rero urumva ntabwo wajya kuba mu buzima bw'abandi I always mind my business and my business goes well hanyuma rero abandi barushye cyangwa baremerewe basanga umwami Yesu abaruhure amen hanyuma se buri uriya mukobwa ukiri muto wavuze ko yari umukozi wawe ntawe uriya mukobwa umukobwa umbwira ntawe ntawe nzi ntawe mbona ibyo bintu uri kumbwira bya social media ntabyo nzi ahubwo mbaza repertoire ikorana na Tifuji ni itsinda ry'abasirikare bari hano mu Bufaransa no mu Bubiligi bari gukora ibintu byiza team production irantegura ibintu byiza ubu ngubu ndi kuri Ton Hotel aho ndi kurya ibiryo tuzabasha kurya abasanga n'abana beza cyane twabiryaho mbere yuko abatabirya baramaze ibyo mu gikoni byo kino mbaza aho ntari kuko nta makuru yabyo mfite yego ubu rero wari uriwe no mu rugendo wa mugano nitegura uvugira ntahagana he aka kanya ndi kuri ka hotel ubu imbere yanjye hari inkoko hari umugati ababirigi bakunda umugati sha hari n'akantu kagasa neza cyane wenda guhana udufoto urumva niyo makuru mfite hey. Amakuru
Hano rudukoko sinzo uryo batwita ta duhoko tuya tuza gutya ku mutwe w'umuntu. Menya ruko imvura yagoye. Ati no ari kuvuga ngo nta wazi ahubwo mbazi ibiryo ndi guteka aho ngo ahitazamo nakantu kameze ko gushaka guhindura sije nyene waruriho sibyo ariko uyu mukobwa nawe yakoze ikosa rya timing imi ariko terekanze nkubazinda gato sibyo utekereza ko ari rega ngahire urugwe gariho uburyo abantu bamuzi utekereza ko yagira umwanya wo gusubizanya cyangwa kwisobanura kubyurira mukobwa yamuvugaho ejo mundi niwe wavugaga ngo Sabenati ndabine bintu biramwiciriza ariko aya Kristo aravuza hanga haravuga ararine Gahongayire na Sabe ninde muntu izina rye ryapfa kibazo kikamuberaho kikomeye cyane sarine Gahongayire Karine Gahongayire ni umuhanzi Arine Gahongayire byonyine kuba uri umuhanzi ni handi ugomba kufite ishusho nziza ibya Sabena yarabivuze yego vuga yuko yaragakwiye kuza ariko Arine hangaha yavuze ntago yacecetse burundu ngo gahombira ikintu kuye muri interview yageranye na BNB kimbwire nka bibiri kuye ibintu nkuyemo bikomeye cyane yego nuko Arine adafite umwanya yego wo uguta ku bantu bari kumwikirizena ahubwo afite ibikorwa ari gukora harimo n'igitaramo kigiye kubera mu Bubiligi sibyo yewe sinzi ikibazo abantu bafitanye na Rine kuko njye nabonye abantu baranudutse cyane mwana wantuka utazuka reka nkubwire avuze gute na yewe urumva oya ntago najya kuko izo ni promotion sibyo sinzi ikintu Arine yakoze ku buryo abantu ese baraye sinzi nimba baramwanze muwe buryo oya njye yangiriye neza yangiriye neza nani mpamvu yo kora uvuga na rekana no bibabwira urumva oya reka nkwereke sinzi ikibazo abantu bafite bana yanjye ariko watuka utatuka ibyo ngibyo nacyo bimbwiye nge nago nahindura uruhande yewe bavanze babwire barwane n'imvura mana buriya rero hari cheap mind hari abantu bose rero ukavuga uti ibi bintu birashoboka sibyo so Kristo reka ko byatu bivyo iki kintu cyane yego cyane ibyo navuga ngo ndago sinzi icyo bantu bafitanye n'abantu cyangwa se nimba hari propaganda ihari yo kumwangisha abantu yego uko burya yitangiye kubona inkuru zindi Kristo buretse gatoya cyamikiye kuyindi sibyo oya hariya hari abantu babara gushakishije barakubuze sibyo iya yageze aha kubonera rero aragusatagura aragukekagura Arine Gahongayire kumugani washobora ashobora kubera biko ariko nkugaruka ku kindi uyu mukobwa aho ntafite abantu bamuri inyuma barabafite benshi cyane kugeza naho ngewe bari kumwohereza kugeza naho mbona ahantu hari muri comment umuntu yareka ngo uyu mukobwa wagifungurwa ngo ni ngewe wamwakiriye ukibaza umuntu uri muri comment waje muri comment nko gukora iki uvuga ko umukobwa wamwakiriye ngo wagifungurwa ngo ni wamwakiriye urumva ikindi uze mpamvu mvuga ko uyu mukobwa afite abantu bamuri inyuma bari kumusunika biragoye ku bwenge bwe bwa muha timing yo gukora interview hagiye kuba igitaramo cya Rine ubwo bwenge yabwiza ryari bwo kuvuga ngo ubwo Arine Gahongayire agiye gukora igitaramo sibyo reka mu nkore ya interview kuko tuvuga ko Arine Gahongayire yabikoze reka tunabyemere reka tuvuge ko yabikoze ariko se mfite ubukwe kuwa gatanu
umuntu akaza gukora interview imparabika kuwa kabiri haba afite ikintu ari gushaka mu bukwe bwanjye ko cyangirika cyangwa ko kigira ikibazo kivuka exactly nyine urumva haba afite icyo agendereye nuko ica ubukwe bwawe niba ari nagahonga yarabikoze yarashye warahimutse warabikoze warahimutse ariko nanone ariko subundi nimba yaranabikoze yego bakayana bakamugorora akagaruka afite imyitwarire myiza afite imico myiza ubundi iyo ngeso yo kwiba akaba yari hari izina umuntu agira sibyo iryo zina umuntu yarigira kandi ejo undi sinababariye umuntu warufunzwe yaranyibye kuko wabo baje barambwira ngo reka tugusubize amafaranga yawe niba ari ne nawe bara niba koko byarabaye uwo mwana yaribye krizo umubyeyi burarabyara ariko ntabaze icyabyaye sibyo hari uzabyara umuhanzi hari uzabyara umuntu ukomeye hari n'uzabyara umujura sibyo ariko tuvuge niba uwo mubyeyi wuriya mukobwa araje kegera rinda akamubwira ati uko umwana koko yakwibye ibihumbi ijana reka tugurisha agasambu dufite mu rugo ese utudukoko n'utwande anza nitwo bagoterereje kugira ngo ibintu byagino mise biroshya ese utudukoko ritwa turi tuza hejuru turi kumbangamira reka ariko ndeke twitaho niba koko mama wuriya mukobwa yaragiye akegera Aline Gahongayire akamubwira ati mfasha nabyaye igisambo ariko umwana wanjye ngo tukwishyura amafaranga yakwibye umufungure Aline akoko bikabaho kabyanga icyo cyaba ari ikibazo umwana we yashimira yuko bamugoroye akaza ari umwana mwiza yego ese yabishima se nimba ubungubu nimba baramugoroye ubungubu nyine yabaye umwana mwiza ariko noneho arya yitwa nde nabonye ari n'izina rimwe twitiranwa uriya mukobwa iki kintu reka tukireba ugenda wambaye nimero ye Jesus ahangaha n'umuntu uri gukorerwa ibikorwa by'ubugome by'urugomo ndetse no kumwicira izina muri rubanda ya ibyo uvuga nibyo kuko urabona abantu batabazamura ibintu byake byinshi cyane ngo yari amafaranga ngo y'abantu ngo menshi ngo basikaminga ngo we na sabia ngo amafaranga y'abantu benshi urumva ari ababihuje ngo sabia yahuye n'ikibazo ngo nawe ngo niwe utaye ubwo ngubwo ari ne rero ibi bintu umaze kubona yuko ngewe se urugero nguhaye umuntu umwe ari kuvaho hakazundi n'umwana ariko yashatse timing imbi kuko yashatse timing imbi iyo mureka akabanza akagaruka i Kigali yavuye mu gitaramo sibyo basa akamuvuga kuko buri gitaramo ni ikintu gitesha umutwe igitaramo kitabereye mu gihugu cyawe igitaramo ejo bundi yakoze indirimbo wabonye ari negahunga ye n'umuhanga naranamushimye yarembye aravuga ati igitaramo kigiye kubera mu Bubiligi nta ndirimbo n'imwe y'igifaransa ngira uzi ko ahise akora indirimbo ebyiri z'igifaransa ari gutegura menya niba ntibeshya ari na rubumu y'indirimbo z'igifaransa azasohorerayo ari muri icyo gitaramo akaziririmbamo wumva ko yavuze ati reka nkore uburyo bwose n'ababirigi baza hehe mu gitaramo cyanjye ariko uzi uburyo abazungu bateye ni ukuri hari umuzungu ubonye no nkuru kuri Aline Gahongayire menya na nyiri sara azakoreramo aramutse abonye inkuru koko yahita amubwira ati wapi ntabwo nkorana n'abantu bameze nkawe ni abantu bari straight timing y'uyu mwana ifite ikivuze mu buzima bwa Aline Gahongayire ni nacyo kintu akuriye no kwitondera sibyo kuko iyi timing yo gushaka uri kuvuga ngo Aline Gahongayire barimo kumwicira izina yego kuko twese turabizi ko iyo umuntu akwibye tumufungisha nanjye naramufungishije ejo bundi nta n'ameza ngahaciyeho ariko bavuze ko bazakwishyura naragiye nagiye kubona iwabo barampamagaye barambwira ati umuntu yarakwibye amafaranga ndayamubwira baramubaza ati niyo bandika urupapuro benyemera ko bazanyishyura ndavuga umwana wanyu nasohoke itariki nirenga yo kunyishyura uzasubiza rwa rupapuro nibwo ikibazo kizaba baranabikemuye byaranarangiye so reka tureke kwerekana yuko hari abantu bari kugenda kuri Aline none aba yarabikoze agashaka gufungisha umwana wabo bakaza
bakamu bakareka nyine tujya ku mpande zose iwabo bakaza bakamubwira ati wafunguje umwana akavuga ngo mumureka afungwe ndabyuka ko abantu benshi iryo jambo bajya bakunda kurikoresha nawe urabizi ngo mwawamwere se ugafunzwa kumva uryo gereza imere ibyo byaba ari ibiki biramutse byarabayeho ubwo reka yenda tubande turebe ngira yavuze ko yafunzwe umwaka umwe yego yenda sinzi ukuntu urubanza rwe rwagenze yenda ashaka no kuzana kopi y'urubanza rwe yego kugira ngo twemereke ikintu neza yego kuko ibintu bigendana n'amafaranga yego icyacyo kwiba ngira ngo kiri hagati y'imyaka yego imyaka ibiri ndakeka ari imyaka ibiri imyaka ibiri kandi ngo yafunze umwaka umwe yego aha ngaha ashobora kubona kopi y'urubanza rurimo ko yarezwe na Aline Gahongayire akamurega icyaha cyo kumwiba bakamufunga tukabona iyo kopi y'urubanza yego ko yakatiwe umwaka umwe yego aho ngaho akira muhamagara twagendana neza akira muhamagara agereka muhamagara ko turi kwibaza ibintu byinshi kandi mfite nimero ze muhamagare umubaze umuhungu yarazimpaye umubaze nimba afite iyo kopi y'urubanza nimba ushobora kuyibona sibyo ubwo se ubwo umwana yaraboranye utaburana se iyo bagukatiye ntibasome imyanzuro ntabwo yaraburana agenda gute hari umuntu ufungwa ataburana gute ko ntarafungwa se ngenda abizi ese ntukurikira imanza ntujya mu manza ntuzikavaringa imanza zijya zitandukanye aha kanumve kicamo icyo bita gutegura ikibuga urabizi se kuko aha ngaha turi kwibaza ngo yitwa korode ese Aline yarabikoze kuko byaba ari bibi pe byoshe uburetse koro bwawe so ndamuhamagaye nimero ye ntiriho ariko bari kunyereka ko yitwa Claude atari niye ariko ubwo ngubwo ngira ngo n'abantu ngira ngo message mwarayibonye abantu simukadi zitabanditseho kuyikoraho ibyaha uziko nanjye bayinyandikiye ugasanga biragukurikiranye ahubwo nanjye mfite nyinshi zitambaruye mfite nyinshi uziyandukuzeho mfite nyinshi rwose ni akanyenyeri ijana na makumyabiri na gatanu ngira ngo ndaza kubikora numva banyoreje uyu munsi ahubwo mesaje uyu munsi ra so nibyo nibyo Aline rero aho ngaho yaba abibaye ari byo yaba ari kwa nyine nge kuko ngewe yaba ari umuntu mubi ejo bundi harya ngo abantu baradututse kubera ko twamuvugiye tuvuga ibyo yadukoreye cyangwa ibyo tuza umuntu yakoreye hari n'umuntu uzi ko avuga ngo ubwo yabishe ariko koko mbabwize ukuri urwego turiho nta muntu n'umwe ufite ububasha bwo kutwishyura amafaranga ngo tugire ikintu tumuvugira biragoye kereka hari akandi kazi ushaka ko dukorana twagakorana ariko ako kuvuga ngo kunyishyura ngo mvuge icyo ntemeranya n'umutima wanjye umpatira yuko bigaragara yuko byaba byarabaye kandi nkerekana ko bitabaye umutima ntabwo nawushobora so ejo bundi niba abantu barabyumvishe neza ariko ushobora usanga barabyumvishe nabi njye naravuga ati niba aramutse ntabwo mpakanya ko atabikoze ariko nabwo ati kumuzi koko yandavuriye ibihumbi ijana genda cyabivuga bigi ntabyo yakoze yabikora ni mugari ibihumbi ijana yego umuntu ni mugari ubwo rero uzi yarakoze yego baba bafite ikindi kintu bapfa nicyo nenge kubwira ugasanga kuri mwana yaravuze ngo hari n'ibindi bintu avuze byamukoraho ugasanga hari nk'amabanga ye amubike none se biriya yavuze byo ntago oya biriya byo bya ngo ntago sorry ahubwo reka tunabisegureho iby'inzoka ntago ari byo kwa Aline nibyo mu rundi rugo so twanze uburyo umuntu aba yashumitse sibyo ari kwihuta ugasanga aravugishijwe ibintu ntibihindutse ariko utu tuboro turi mu mwitozo kabisa so
aina gahunga ire mwumvishira uburyo bivuze nabonye abantu benshi bari kumushinja ngo yashyize mu bwirasi byinshi nge nabonye nabwirasi kuba yakubwiye ngo ndimo kwirira ndimo kwirira ndimo kwitekera ngo nyango ababirige bakunda umugati ikibabaje wowe ushobora kuba urimo no gutanga comment uvuga ngo ari na gahunga yariyemera uwo mugati utarana wigurira n'umunsi n'umwirero igihe gusa ariko nanone igihe cy'umuntu iyo cyageze kiba cyageze Baba beza mu nzira sibyo babana beza bagera mu rugo bakaba inkora mahano erega Aline ntago ibikorwa bye ari amagambo Aline ibikorwa bye ni ibikorwa bifatika wagenderaho indirimbo zibohora umutima yego imitima y'abantu bagiye bababayike kuva imyaka myinshi cyane yego abana yagiye afasha aruvuga ngo se ngo saye abandi baba bamuhaye wese kuki batayagwa ngo ugende ufashe ntago ariko ubundi kugira umuntu agera ku rwego yuko yakizerwa yakizerwa bakaba amafaranga n'abantu benshi ntago ntago nuko ari kintu aba yarakoze muri societe n'ubundi sibyo kuko biragoye ugasaba umuntu arakoze wowe ubwawe waya uri kwandika iyo comment nta n'umuntu wagutuma kuri banke ngo ugende mbi na mama wawe ntajya kwizera namuhaye ayo mafaranga mbere oya tureka no kuyatanga na mama wawe ntajya mwizera ngo amutume kuri banke wakunda umucecu ashobora kuvuga ati mwana wasimeze neza rero sibyo akiragenda ungire kuri banke dore 1500 byanjye uhambikire ntaga kwizera no kuba abantu bamwizera akajya gufasha abo bantu byo biramu nyine n'umwizerwa nubwo yarya ariko burya abayizera Kristo igitaramo cyaba kigiye kugwa minshishi di already bakishe ariko strategy yakoreshejeho nziza nuko ati yirinze kubikomozaho kuko yabikomozaho byari gutera ikindi kibazo kinini cyane yego gihambaye kuko yakomozaho kuko uburyo yakomojeho karabavuze ngo ntawazi ntabwo yabivuze ubona ko ashikamye akomeje yavuga ngo ntawazi ariko kabona uburyo ari kuvuga ngo ntawazi ari kubivuga mu buryo buri bwo guca ibintu ku ruhande kugira ngo swati inkuru itaba ndende kugira ngo swati batamubaza ibibazo byinshi abanyamakuru kuko burya utangiye kwangurika no mbabwiza ukuri uburyo byagenze niho umunyamakuru aba yigiri agiriye mu nyungu kuko atangira kuvuga ati mbonye icyo ngiye kumubazaho kuko mvuga ko ashaka kumubaza kuri icyo kintu ati woya atize gushaka ko mbivuga ubundi waretse nkareka kuvuga abo bantu ntanazi ati wambajije ibyo ndi gukora n'abanyasudani bari abanyasudani abanyasenegali ati bijyanye n'iby'ibiryo abantu bazarya barimo bari muri icyo gitaramo so igitaramo kizaba 10 ryarira gahonga yire aruga love aruga igitaramo kizaba 5 z'ukwa 10 usikarejo bundi ni kuwa gatandatu ko kuwa kabiri oya ni ku cyumweru ngira ngo ko kuwa kabiri ni itariki ya mbere ubwo urumva ko 5 bishobora kuba ari nko ku cyumweru yego ni ku cyumweru ubwo abantu bari mu bubirigi ni ukuri mu mushyigikire ntabwo induru zizashyira muri showbiz yo mu Rwanda twese twibaza ahubwo reka rero ari ikintu kimwe abantu tutari kwibaza ninde muntu watumye n'umwana w'umukobwa aza gukora interview ninde umuntu watumye n'umwana w'umukobwa atinyuka kuvuga Aline gahunga kandi yaramutinyaga kuko ari naho agera akavuga ngo birakomeye bino byangiraho n'ingaruka yanavuze ko hari groupe y'abantu baba mu mwijima sinzi ibintu yavuze ngo imbaraga z'umwijima we agendera mu mbaraga z'Imana ninde ugenderamo ninde we ari mu mbaraga z'Imana ariko Aline ariko we bari mu mbaraga z'iki
z'umwijima za satana sibyo abantu bavuga ibyo bintu nk'ibyo ngibyo ubyukuri uburyo umukozi mw'abantu umwe namwe mukurikiranye Krizo umukozi waho mu rugo abantu benshi mujya mwibeshya mukagira ngo ntamenye amabanga yanyu bajya kugira niba ugiye kuvuga ikintu gikomeye genda ujye mu cyumba cyawe kinga tuma umukozi ku maduka cyangwa ubusohotse hanze cyangwa se ubusohotse gatoya ajya mu cyumba cyawe ajya mu cyumba cyawe uryamye kuko nk'ubu ngubu ari negahonga yari mu kintu ari kwicuza niba uriya mukozi yaramukoreye ari kwicuza kuba uriya mukozi yaramukoreye birababaje rero ariko kuko niba hari n'ibindi umukobwa azabivuga niba yarazanaga abagabo mu rugo uriya mukobwa se azabivuga cyane azabivuga ahubwo se uyu mukozi ntiyaba yaragiye gukorera rine gahungayire hari gahunda agiyeho hari n'ikimujyanye atajyanywe n'akazi gusa nabyo birashoboka da rero umuntu aragupangira n'imyaka itanu n'imyaka icumi kuko bro man ari uburyo ari ikintu hano kandi tutarimo gushaka kumva umukobwa arafunguwe agifungurwa araje atubwira abizi ati ngiye reka mbabwire ibyanjye nari nagahongaye umukobwa ati ngiye ari amafaranga ari yabuze aramfungisha sibyo amaze kumfungisha ariko narafunguwe namaze mu mwaka hakinaje gufasha nta kintu na kimwe ari gushaka kuri social media uriya mukobwa nta kintu akeneye kimufasha kuri social media uyu mukobwa ikintu yazanye ni ukumusebya akajya hasi koko bro ntabwo ari n'umukobwa uri kuza asaba ntabwo ari kuza avuga mwampaye amafaranga cyangwa se ngo wenda ngo yabaye umuhanzi yabaye umuhanzi ntabwo ari umukobwa uri kuza yerekana ikindi kintu ashaka kuri Aline Gahongayire ubwo arashaka kwerekana ubugome bwa Aline Gahongayire ibyo yamukoreye uburyo yamufashe nabi uburyo yamufungishije uburyo yamutukangura ikiboze niba ari ikiboze uburyo yamubwiye ngo nahame muri gereza afungwe ariko shawo nubwo buryo ari gukoresha ninziye mbona umuntu uza avuga ngo mumbabarire ngo baranshutse njya mbibona yego barabivuga ujya kubona ukumva ngo baranshutse ngo baranshutse yego baranshutse ngo bampaye ibihumbi makumyabiri bampaye ibihumbi makumyabiri kugira ngo nze kuvuga ibi kuko none ahantu bicanye uriya mukobwa ni gute yafashe sirimu jesus akaba ari umuntu wa mbere ahamagara nta kibazo kuba sirimu jesus kuko arakurikirwa nawe ararebwa we arakurikirwa ahubwo nyine uzi impamvu se ari kuvuga gutyo sirimu jesus ziriya nkuru zimeze kuri hano si ubwa mbere yayikoze ngira ngo ndi kuvuga nyine iyo ide aho yavuye ko ugatereka mpamagare sirimu sibyo ariwe dukorana kuko wenda ari nka sabe umukoresheje ikiganiro twese turavuga sabe ni umuntu uvuga ubuhamya ubuzima umuntu yaciyemo ari gerade mbabazi urabyumva ari bandera ndumva ari nawe ngaho ngira ngo bajye bakora ibintu biri deep cyane by'ubuzima biri deep yego kurya yatekereje sirimu bagakora ikiganiro kigatumbagira pe menya kimaze kujya n'ibihumbi magana abiri ngira ngo ubundi ngewe ntagiye kubona ngo tuvuye kwa Aline Gahongayire ndavuga ntisha cyane byapfuye ibi bintu ntagiye kubibonamo ibindi nta n'umuntu uzi n'aho atuye batangiye gukora inkuru ngo ubumvuye kwa Aline Gahongayire ngo ni ngariya cyane urumva rero ariko uri kumva ko Aline Gahongayire ibintu byamuteye kutishima kuko niyo yavuze ngo abone ngabo n'abantuza ba satani bari gukora fotoshuti fotoshuti za satani ariko nk'uko fotoshuti ya satani ibiteye ite ese wabonye mu gitaramo cy'ejo satani aba yamanutse agafotora agafotora namwe mukajyayo abonye mu gitaramo cy'ejo cya rwanda shima ariko ibitaramo bijya biba cyane sibyo kuko nyine hari n'abantu bajyayo babikumbuye sibyo hari umwe mu bakobwa bashimishije rwose mu mvura dore ariko kata umuziki ariko ubanza yageze ngo yageze muri club ariko ubanza yageze muri club ntara burya akagira amaroko akagira hasi ntego kuko
rero ukobwa ni video yeje mu gitaramo kiza cyabaye cyane cyikoreka ko abanyarwanda bakunda imana kandi banubaha n'imana imvura yaraguye kabona umuntu ari kuzenguruka stade imvura iri kugwa bro kabona umuntu ari kuzenguruka stade n'uyu mukobwa uri kubyina nyine kubyina indirimbo zitajyanye ari kubyina imbyino itajyanye n'indirimbo bari kuririmba kuko ari kubyina nk'umuntu uri muri club sibyo ariko ari kumva ururimi imana imana irakora imana irare impamvu rero amanuka akajya mu mvura wenda tuvuge kadasanzwe amenyereye gusenga ariko uramuka wonyine wamufatira hariya ashobora gutavuga ati ngiye buri kucyumwe nzajya nkora iki njya gusenga bizamuka zanzoga zive ntago mvuze kazinywa hari igihe n'abantu bahita baba turamuzi na nkunzoga ntago mvuze kazinywa ariko uburyo nawe yari ari kubyina agira ngo yari yagiye muri shoboye aragiye mu byiro ariko nyine buriya na bya resawa nabwo ni uburyo bwiwe bwo gushima imana buriya sibyo hakaze umuntu ushima imana gutya baho imana azi ubundi hari umuntu wazanye forumire yo gushima imana hari gukoresha umubiri we imana yamuhaye imvura arimo yambaye planta y'umutuku niba ari planta niba ari perix so sha ni ukuri rero iyi mihanda itangiye kugenda isa nabi sinzi niba ujya ubibona sinzi niba bigeze ahantu umukozi wo mu rugo aza agashaka gushyira hasi bosi wamukoresheje bro imihanda iba yamaze kwandura cyane kuko nta muntu umwe wakwizera yego ubu ngubu ni ukuvuga ngo buri muntu wese azajya kugiraho ijambo aha urakoze kuko niba ari negahungayire umukozi we wamukuriye mu rugo wakubwira ati ngewe yankoreraga ibingibi ukabona komenti z'abantu bose ngo n'undi n'umwemezi n'ubundi ni umugome we na ntuza abadukoreye ibi we na ntuza abakoze ibi aha ibingibi bakabizarangira arine navaho haraza undi wajya kubona wajya kubona kuwa kane niyo wabona bitangiye gucika amazi harita hazundi ese ibintu byatangiye ryari yuko haza umuntu akava ni gute twisanze aha hantu ni ukuri biho hantu twahisanze bimeze bite kuko bro ari na gahongere nyine araho bigera niba yaranabikoze ariko biranababaje bro uzi gushyirwa hasi n'umukozi wawe wo hashyizwe hasi n'abahanzi bazamukanye kera ntashyizwe hasi n'umu ex w'umugabo we ntashyizwe hasi wenda n'umu boyfriend we bakundanye ntari gushaka kumanurwa n'umuntu bagiranye business igapfa sibyo ari gushaka kumanurwa n'umukozi we wo mu rugo ubu ngubu rero noneho ikintu gihita kigiye kumubaho bagiye gutangira ku nkuru uburyo yatandukanye n'umugabo ibise muri komenti harimo ngo bwose tubonye n'uburyo ngo icyatumye utandukana n'umugabo wawe niba yivaho bagiye ku byerekeranye no kwiba amafaranga y'abantu bagende ku bindi bintu byinshi cyane ariko mu by'ukuri mesaje yatanze twayumvishe n'iyo umwana yatanze twayumvishe ku gice cyanjye uruhande mpagazeho mu gihe azazana kopi y'urubanza aricyo ngiye mvuga nk'uko yakatiwe umwaka umwe akajya gufungwa amageragere akaza akayitwereka uko iyo ngo izaba ari fagite ntashidikanywaho itagendeye ku magambo na makeya aho ngaho tuzaza ahine gahongayire tumunenge tuvuge tuti uko byagenda kose nimba barakwegereye bakagusaba imbabazi ntuzibahe bari radiyo gutanga amafaranga atari n'imbabazi zonyine kuko ni amafaranga wari wibwe mu gihe wari uyasubijwe wagombaga guca inkoni zamba aho ngaho uzaba ufite umutima mubi wa kinyamaswa yego nanjye mbaze ku giti cyanjye urahambajije hambaze mbwira nyine hambaze ku giti cyanjye ku giti cyawe bimeze bite nyine mbwira ku giti cyanjye uyu mukobwa biragoye cyane ko yaza gutinyuka rene gahongare nta kirano baziranyeho ndavuga uyu mukozi we waje kubivuga
biragoye ko yaza gutinyuka kuvuga rene gahongere nta kintu baziranyeho niba yaraje ro nta kintu baziranyeho uyu mukobwa nabamutumye abari mu masabira kuko bro biragoye kuno mukobwa ari wizanye kuri social media mane reka tujye sinzi bro biragoye kuno mukobwa akizana kuri social media biragoye kuno mukobwa atekereza guhamagara umunyamakuru biragoye kuno mukobwa aza akavuga ngo reka mbabwire ibyanjye byose uburyo kwizana aho nago yakwizana ibyo byo ntibishoboka na urabizi ko bigoye eh kamera ikindi rero cyakabera kigaragara cyo nuko uyu mukobwa ashobora kubera ko yari na gahunga ari koko wenda ntibigende neza kuko akanamufungisha ari na gahunga ire uburyo abivuze adashaka kubivugaho nkonje simusi sibyo kako akundi nshobora kukubaza nk'umuntu ukahita wigera nkaho udashaka kumubwira aho ubishaka kigaragara cyari uburyo baziranye n'uyu mukobwa ntabwo baziranye mu wundi buryo rege iyo umuntu agukorera abanakuza sibyo ariko ikigaragara cyo hari uburyo baziranye mu kuntu kumwe ari na gahunga nanjye rero niba mwihakanye rero niba mwihakanye yego umukobwa nazane kopi y'urubanza iyo ngiyo niyo kameramaka ngira ngo imanda zose za prescribed twaje tuzibona se kopi z'imanda zabo harya reka ndebe yego iyo kopi y'urubanza niza tukayibona ko yafunzwe koko sha akaba ari namwihakanye aho bizaba ari ikibazo gikomeye cyane amwihakanye utumva bizaba ari ikibazo gikomeye cyane ariko niba ntayafite ubwo nyine nawe ari kubeshya icyo cyo niko ari aka kanya nawe ntabwo yabafungisha uko aramutse n'abafungishije bavuga ati nibyo nibyo n'ubundi ni umugome yego kuko abantu batamukunze cyane ese haba harabaye sinzi ikintu cyabaye niyo mpamvu nanjye nabyibajije ndavuga ari we muntu ari niwe muntu utajya upfa kuza muri drama zo ku mihanda nta n'umuntu araza ngo avuge ke ubundi yaje ni nko kwa Sabi akikorera akaganiro akajya kwa Cita akikorera ikiganiro hari ahandi hantu ajya ajya saa ngo honyine kugira ngo kwa Irene akagenda akavuga akakora ikiganiro na Yago kera akajya gukora ikiganiro ahubwo urwango muri kwanga Irene gahunga rero turi kubona muri komenti muri kuruturu muri kurukurahe kizo nibyo cyangwa ni kwa kundi abantu yenda baba celebrities muri no minsi bamaze kugaragara nk'aho ari abanyamakosa bakavuga bati nimba nabandi barabaye amakosa nabandi nta gitangaza nawe ashobora kuba umunyamakosa ku buryo se umuntu ahita gucira urubanza ariko bro wari bwasome comment ijana ugasanga nta nimwe ugasanga 80 tukamvuga 80 zose biragaragara rega n'ubundi twahita tubyiteguye wa mugore w'umwemezi wa mugore w'iki wa mugore w'umwemezi wa mugore umeze gutya wa mugore ukiri iki imihanda iba yanyereye cyane cyangwa nawe yabishongoyeho dance byanashoboka ntabwo mbiza nawe yabishongoyeho cyane ibiganiro bye cyane wasanga yaranabakate barabishongoyeho ariko mu kanya bavuga bati natwe aho tukubonye naho tukubonye n'ubundi mu kanya amaze kuvuga ngo ni ntuza bari gukora photoshoot ya satani ahantu hose mu birimo bari gukora photoshoot ya satani uhita ubyumva neza so ubwo nuko ariko abantu muri mu bubiligi mwajya mu gitaramo cye ni ku cyumweru ku itariki cyane rwose ya mwajya kuri instagram ye mukareba ngiye gusoma location za zo mu bihugu byo hanze birangora ngo hitwa kuri avenue Louise 91 kakaboro kagakatu 1050 Brussels ubwo ni muri Brussels mu Brussels mu Bubiligi none ushaka guhamagara ni akamenyetso guteranya 3 9 9 6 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
buri muntu wese yaba ari we wandika yaba ari ukora ikiganiro yaba ari we ukora ibiki n'ibiki byose yego nta muntu tugiye kukushunga tukakureba ibyawe naye twagusangamo ibintu bikomeye cyane sibyo twese nange wasangamo ibintu na Big Man wasangamo imiji na Joshua wasangamo ibindi rero tujye tureka no gukira mwirwe neza kandi mu kiganiro se mubyeyi wampaye akanya gatoya okay nari mukanya muzimbonye ukoze ikiganiro kumwe na wa mukobwa wavuze kuri Aline Gahongayire ari hari amajwi ye none ya Aline Gahongayire arajya hanze ahagana avuga kuri wa mukobwa atamuzi avuga ko nyine ari ngongo muri ku abantu muri kubi kubyutamo cyane muri gukora photoshoot ya satani so oye waganiye nura mukobwa wabonye nyine ibintu situation ya gazete nibyo ni hagatwiko nibiki wari wise umukozi yemeraga ko yahabaye yemeraga ko yahabaye kandi yise umukozi rwose ahubwo ngo wasanga aho ngagiye hanze yabihakanye kubera ko yabonye ko twamenye kuwa wise umukozi ari mama wiwe yego kuko mukanyaganiraga na BNB nibwo wayo majwi rwose yagiye hanze avuga mwebimbaza aho ibyo nta kintu ushaka kubivuga uriya mukobwa simuzi none se we mwaganiriye nyine urakubeka adashaka gutwika umuntu mukuru ibi bintu kuki yabivuze biramumarira iki nyine ni iyo nyungu ari kuvana muri kugenda uvuga vuba nange narabimubajije ko numvaga ntahereza umuntu umwanya wo gutiza umurindo ibintu bimeze nko gusebya undi yambwiye yuko ngo gufungwa kwe yafunzwe ngo ku bintu bamubeshyeye ngo bamushakira icyaha kugira ngo afungwe ko afungwa atekereza ko abantu batekereza bamufungishije kubera ibintu yamenye ngo bazakomeza kugendaho ngo yaje mu itangazamakuru mu rwego itangurwa no gutanga abagabo ngo ntihagire ikintu kimubaho bazaki azamenye icyabaye kuko na nyuma yatanze kiriya kiganiro ngo baramuhamagaye bahamagara n'iwabo bamutera ubwoba none se ahubwo ubusa ubwo yakoze ikosa rishobora guhora no kuhita rimufungisha ahubwo ngira ngo ku bijyanye n'amategeko sindizi ko sinyasobanukiwe ariko se harimo guharabika umuntu ngira ngo oya kereka ko ibintu bitabaye ariko ntabwo abivuze ku mpamvu z'uko avuga ati yewe abaneze umutego tuvuge urugero nimba ariya mafaranga kuko yarayafungiwe kuko bari bafite ibimenyetso ko yayibye yenda abana yamuteze kugira ngo bamushakeho impamvu zo kumufungisha ashobora kuvuga ati nimba nafunzwe nzi neza ko ntibyaha amafaranga yenda ari urugero ntateze umutego ko biri kose hari ibindi bifungiwe bitari ibi nina nafungurwa nzakomeza bangende kuko numvise ko yanatanze n'intuza n'amajwi ngo bari kumutega agerageye ngo cyangwa bamukoreshe ikintu none se ubundi ayo mafaranga arayemera neza ko yayafashe cyangwa ntayo yafashe ngo nayo yafashe baramubeshyera
yala ubwo twari tubonye nene ngaho ari kubihakana twagira ngo naye mbonye mwakoranye ikiganiro ngira ngo numve neza uko bimeze rero urakoze cyane sawa bro nirayira nari mbonye akoranye n'uyu mukobwa no mwandi kiganiro namuhamagaye nimero yananiye ubwo menya yahinduye cyangwa yagize ubwo abanyamakuru benshi bari kumuhamagara ubwo namwe mwivaneye mu ruhande rwanyu sinzi uburyo muri kubyumva twakigenderaho akatwigendere ubu ngubwo abadukurikiye nibo baza kumenya ibyo bafata sawa yego ari kindi niko sawa imana ibarinde